nje kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana mwe mukurikiye televiziyo ikubita icyo mpakubuye kabageza amakuru atari umukungugu abaryango na TV. Iyi televiziyo ni urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RMP abaryankuna. Uru rugaga rwiyemeje kubura u Rwanda binyuze impinduramatwara gacanzigo. Gitekerezo cyatangijwe n'abaryankuna w'umushumi ku isonga Niyomugabo Nyamihirwa Gerald waje kwanzuranywa n'inyangabirama za FPR Inkotanyi. Nkuko twabararikiye ukwezi kwa Nzeri n'ukwezi kwahariwe kwibuka no kuzirikana umusanzu n'umurage wa Niyomugabo Nyamihirwa Gerald mu kubura u Rwanda. Ntimugiye kure turaje twemeze muri uwo mujyo. Muri aka kanya muri kumwe nanjye wa Sandra. Nkuko abanyarwanda bivuga intwari ntifirasinzira. Ariko iyacu yo no gusinzira ntasinzira ahubwo umwuka wayo urakora kandi wahanze no ku bantu benshi nabo bakaba bakora ndetse bagakora bikomeye. Muri aka kanya tugiye kubagezaho ikindi kiganiro Niyomugabo yatangiye kuri Radio Contact FM ari kumwe n'uwari umunyamakuru wa icyo gihe Gakwandikson mu mpera z'umwaka 2013. Mbese wabuze icyashenye umwe bw'abanyarwanda? Wabuze ikindi ubwo bumwe bwari bukubiyeho? Wabuze udushya twazanywe n'Iyobokamana Mvamahanga? Ibisubizo by'ibyo byose n'ibindi byiza byinshi urabisanga muri iki kiganiro. Kudutera ubwoba bwitwaje Imana bivuze yuko uburyo batije kutwigisha Imana nubwo iryo zina ryo ba rwose baranarihakanya ahubwo bakavuga bati gomba kwitwa Mungu bivuze yuko batwigishije Imana mu bundi buryo bunyuranye nuko twabigemeraga. Ingingo ya kabiri cyangwa se agashya ka kabiri nuko batwambuye indangamuntu yacu barayijugunya batesha agaciro ubuzima bwari bumaze imyaka irenga 3000 bwubakwa n'abakurambere bacu. Icya agacishya ka kane nuko aya mayobokamana mu by'ukuri yatwangishije igihugu adukundisha ibihugu by'abandi ariko atibagiwe n'igihugu cy'akataraboneka muri ibyo bihugu bongeramo ibyo ibindi bihugu yadukundishije ni ibihugu bya hano ushobora gushaka ukabona ukajyamo dukajyamo abenshi rwose icyacu twaracyanze ku buryo tugomba no gutunga ubwenegihugu bubiri akaguru kamwe kari hana kandi kari w'abandi ndetse byaba ngombwa rwose tukaba mu Rwanda tutana muje kuruhuka tuje ese buriya yewe nabwo ubwo tuzabyibazaho mu buryo bwimbitse kuko icyo tuzakigarukaho ariko nyine urumva none ariko haza n'ikindi gihugu kidasanzwe muri ibyo bihugu igihugu cy'akataraboneka ku buryo umuntu amara igihe kirekire cyane muri ubu buzima akora imirimo imutegurira kuzaba mu gihugu cy'akataraboneka igihugu adashobora kuraga abana be igihugu adashobora kuraga abasize igihugu nawe ubwataze ibyo bintu wenda tuzabigarukaho by'umwihariko ariko ni ikintu gikomeye kumara igihe kinini ukora imirimo ubuzima bwawe ukabumara ukora imirimo yo gutuma uzaba mu gihugu udashobora kuraga abana bawe ibyo bituma umwanya abantu bakamaze bakora umurimo ushobora gusiga umurage mwiza ku bana babo ku buryo bazatangira ubuzima ku isi bafite aho batangirira usanga buri munyarwanda buri munyafurika mu buryo bw'umwihariko kuvukiye ku isi asa nk'utangira ubuzima bundi bushya nk'aho ababanje batigeze baba kuri iyi isi. Ibyo bintu biterwa nuko akenshi baba barase abamubanjirije bamara umwanya babarafa igihe babarakimaze bakora ubutunzi ngo butabikwa hano ku isi bubikwa mu ijuru ahubwo bubikwa mu gihugu cy'akataraboneka none icya gatanu ubwo ibyo bintu tuzabiga iyo ni ingingo tugomba kwimbikaho ukwayo ubwo ndi kuzivuga mu magambo make ingingo ya kane ni uko aya mayobokamana abanyarwanda by'umwihariko yaduciyemo uduce twinshi mu gihe twari dufite iyobokamana rimwe. Ibi rero ni ibintu byashenye ishyanga ryacu n'ubumwe bw'abari batuye u Rwanda kuko ibi rwose ndibuka ko
mugenzi wacu witwa Rwakagara umwe mu bakurikira nyine n'iki kiganiro tubaye nk'abagera kwingingo yanabaye nk'uvuga ikintu nibwira ko yemeranya n'abantu benshi aho yavuze ati bigaragara yuko uyu muntu afasha abantu bemeraga kimwe akabashyiramo imyemerere itandukanye kubirebana n'iyobokamana aba baciyemo ibice birangiye kuko byagaragaye ko nuramukugize ubukwe gahima uzasanga abantu bazitabira ubukwe bwawe n'abavandimwe bawe bo mu nda mbere na mbere noneho n'abo mwemera kimwe muba mu idini rimwe ndetse uzatangara niba abavandimwe bawe bo mutasengera mu idini rimwe mutaba mu idini rimwe yuko abo musengera mu idini rimwe bazabyitabira bakabigiramo uruhare kuruta abavandimwe bawe mudasengera mu idini rimwe bivuze yuko rero n'imbaraga zikomeye abantu igihe bafite imyemerere imwe baramutse igihugu cyose gifite imyemerere imwe n'imbaraga zikomeye kuruta ko hari imyemerere ibihumbi bitatu bivuze ko ishyanga riciyemo ibice ibihumbi bitatu ibyo tuzabigarukaho wenda mu kindi gihe nanone turi kubaraga zigabanutse cyane bivuga rero ayo mayobokamana yaduciyemo uduce twinshi mu gihe twari dufite iyobokamana rimwe ritanga amahirwe tumaze kuvuga haruguru noneho ingingo ya gatanu nuko n'ubundi inyinshi mu ngingo zigishwa muri aya mayobokamana usanga zibumbatiye imyemerere njyewe nabatije imyemerere curikabwenge ngwingiza bitekerezo curikabwenge ngwingiza bitekerezo mbese ubwenge bumera nk'ubucuramye ugasanga aho kugira ngo abantu bagire icyerekezo cy'aho bajya ahubwo bahora bameze nk'aho bagenda ikinyumanyuma basubira inyuma ukabona aho kugira ngo abantu batere imbere bagasubira inyuma kandi noneho bakaba bibwira ko bari gutera imbere nicyo giteye ubwoba cyane icyo kintu mbese abantu aho kugira ngo bajijuke bakarushaho kubinjisha kandi bakaba bazi yuko bari gutera imbere mu bwenge ndagira ngo mvuye myumvire ndi kwita curikabwenge iyo ni curikabwenge umuntu akaba azi ko arimo kugenda ari kugenda ajya imbere mu gihe ari kugenda ajya inyuma umuntu akaba azi ko ari kugwiza ubwenge mu gihe ari kugwiza ubucucu ibi bintu tuzabigarukaho ngwingiza bitekerezo rero ni uko nyine abantu ibitekerezo byabo bigwingira kinyarwanda kiri hano rero nicyo ndi kuvuga yuko igihe aya mayobokamana akomeje guhabwa agaciro ibi bintu mbivuga nzi ko bikomeye cyane utaza no kugira ngo ni ibintu biba bingwiririye hari umuntu wabaye atariko ibintu uba uvuga ubundi uba wumva uko bimeze n'icyo bishobora kubyara ibyo bintu byose ndabyumva rero ndongera mbisubiremo aya mayobokamana igihe akomeje guhabwa agaciro iterambere ry'igihugu rizakomeza kuba hasi mbese rikomeze kuba indoto ibingibi ndabizi nk'ibivuga hari uvuga ngo none se ko dufite iterambere n'ibikorwa by'iterambere byazanywe n'amadini ibyo bintu tuzabyiga harimo muri kwa kwibeshya kwa kwibeshya gukomeye cyane abantu bakomeza kujya arabatuma bitera imbere bafite impamvu cyangwa nyine ndumva ibyo bintu tuzabigarukaho kuko ndibuka yuko ingingo ubu izo ngingo eshanu nizo nitwo dushya twaje utazagira ngo ariya mayobokamana nta kintu yatuzaniye ubusa oya hari ibintu yatuzaniye ariko ibyo yatuzaniye ni ibyo ngibi rero ku ngingo ya mbere dusa nk'aho n'ubundi iyo twari twayitinzeho ukuntu ariko ngira ngo ku ngingo ya mbere ikintu ubwo turaza gutinda uyu munsi ku ya kabiri ku ngingo ya mbere icyo twabonye ni uko abanyarwanda ingingo ya mbere ivuga ngo baturemeye shitani badutera ubwoba bwitwaje imana batwigisha imana iteye ubwoba mu gihe abanyarwanda bari bafite imana y'urukundo ibyo bikaba byaroroheye cyane abayitwigishaga kutwiba bakoresheje nyine ufite kudukorera ubujura bwitwaje imana nk'uko hariho abandi bakora ubujura bwitwaje intwaro urabona hari ubujura bwitwaza intwaro umuntu akagukangisha intwaro ukamuha ibyo ufite ubujura bwitwaje imana rero ni ubundi bujura bwadukanywe n'abazungu
mu byukuri mu Rwanda nta muntu washoboraga kugukangisha Imana kugira ngo agire ibyo agukura. Okay, ariko aho aya mayobokamana aziye ubujura bwitwaje Imana bwateye imbere cyane kandi nta gahunda nigeze mbona iriho yo kuburwanya. Ntago bikunda. Ubujura bwitwaje intwaro hariho ingamba zifatika. Zirahari. Zo kuburwanya no kubukumira. Polisi irahari. Kubukumira ntabwo ari kuburwanya. Kuburwanya urumva ntabwo ari kuburwanya gusa. Kuburwanya harimo ikintu cyitwa nyine burahari. Turabubona. Noneho tugomba gushyiraho ingamba zo kuburwanya. Kubukumira ni no kuziba imyenge yose bwanyu bwacamo kugira ngo buze ubudahari. Rero ubujura bwitwaje Imana bwo ni ubujura bwaje nyuma y'uko aya mayobokamana aza, kandi usanga nta ngamba zo kubukumira no kuburwanya zihari. Noneho rero kubirebana n'uburyo twari mu shitani, cyo twabonye yuko abanyarwanda mu mitwe yabo nta shitani yahabaga. Okay. Abanyarwanda ni abantu bari bazi ko hariho Imana. Imana ikaba nziza, ikabashakira ibyiza, ikaba yarabashyize ahantu heza, mu gihugu cyiza, gifite ibyangombwa bashobora guheraho, barangiza bakiteza imbere, gifite ibaha umuco mwiza bashobora guheraho, bakabana neza. Iyo Abanyarwanda babonaga havutse ikibazo kubirebana n'imibereho n'imibanire yabo. Baravugaga bati aha ngaha twakosheje, turi ba nyirabayazana bize ingorane, twagomeye amategeko y'Imana agenga kivuga gutyo. Uzanyibutse twigane n'abantu amategeko y'Imana, kuko abantu ntabwo bazi amategeko y'Imana. Iki kintu ntitukiga amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana hari umuntu utayazi se? None se amategeko y'Imana abantu si yayandikiyemo se? Ndakabwire Dixon rwose Kazungu yakubise urushyi rurumira bankwambuye ku buryo ntacyo tuzayigana. Tuzayigana njyewe ndahari. Urumva amategeko y'Imana abanyarwanda bagira ingorane bakavuga bati twagomeye amategeko y'Imana. Mu yandi magambo umurongo Imana yashyizeho kugira ngo tugendereho biragaragara ko twawunyuze ku ruhande. Ibyo babivugaga abazungu batarazi. Hariya amategeko adahari. None icyo nshaka kuvuga ni iki? Bagahita babona yuko bo ubwabo ingorane n'ibyiza bibabaho biba ari mu biganza. Bakavuga bati Imana yadushyize mu byiza, ariko biragaragara yuko iyo dutaye uwo murongo amategeko agenga ibyaremwe ntituyagenderemo neza, ibyo bintu bituma tugwa mu ngorane. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Shitani aho aziye umunyarwanda yaribuze kubera yuko ibyiza bibayeho ni Imana ibizanye, ibibi bibayeho ni shitani ubizanye. Noneho urugamba rw'ubuzima bwe ni urugamba hagati y'Imana na shitani. Ahazaza he bizaterwa n'utsinze hagati y'Imana na shitani. Mu yandi magambo ahita ahinduka nk'agakinisho. Ndanavuga yuko muri iyi myumvire yo kuzana shitani mu buzima bw'abanyarwanda bituma nyine urugero twatanze ubushize yahise ahinduka nk'umupira ukinwa hagati y'amakipe abiri. Mbese usanga umuntu haba kubirebana n'ahazaza he heza bizaterwa n'uzatsinda hagati ye. Naramenye uburyo ameze abaho ubuzima bumeze nk'akakanyoni karitse ku nzira cyangwa se ku nkombe ni ku nzira nicyo kizwi cyane. Karavuze kati nzapfa nzakira simbizi. Akanyoni nuko kavuze simbizi, kavuze ati nzapfa nzakira simbizi. Kubera yuko nkuko ndi kukubwira kuvaho Imana iziye noneho na shitana kahaba umunyarwanda nyine ahora ategereje ahazaza he haba hari mu biganza by'Imana. Okay. Mu gihe mu by'ukuri ahazaza he ubundi
agomba ubundi ahubwo Imana yahamukize mu biganza. Niwe umugabo arigira yakwibura gapfa. Nuko bimeze. Noneho gufata rero ibyiza ukavuga ko bikomoka ku Mana, ibibi bigakomoka kuri shitani. Ibi bintu bituma abantu, ni ibintu byatumye abantu akesha ufite hari muzindi ndimi nko mu gifaransa bazita bouc émissaire. Ni ihene shitani ni nk'ihene yaje kugira ngo abantu bajye bayishyiraho amakosa yabo. Fete bo kwemera amakosa yabo. Aha, bivaneho amakosa bayashyiriye kuri iyo hene. Burya rero igihe abantu batara noneho niba uraba impamvu amakosa akomeza kwiyongera mu buzima bw'abantu. Muri ubu buzima shitani waje akajya akinjizwa mu buzima bw'Abanyarwanda afatwa nk'inkomoko y'ibibi bakora. Bituma aho kurwana intambara yo kwirwanya wewe ubwawe yo kwisuzuma bamara igihe barwana n'iki kiremwa batazi batarahura nacyo. Cyakora cy'umwuka uvuga icyo kintu. None rero iyo bibuze bavuga bati se kwa rwagwa ntatsindwe ka nyine abantu bati nuko ari ikiremwa cy'umwuka, ubwo namwe mugomba kuba abantu b'umwuka. Biteye ubwoba kubera umuntu yivanaho responsabilite zo gukora ibintu ibibi byose, kutukana, gushwana, ibi byose. Ni ukuvuga ngo ibibi byitwa ko bikomotse kuri shitani. Wakwiba ni shitani. Wakubita umuntu ni shitani. Wakwambura umuntu ni shitani. Ni shitani. Wagirira umuntu nabi ni shitani. Ni shitani. Ntabwo ari wowe. Ntabwo ari wowe. Noneho aho kwisuzuma urumva ngo tunarebe mu muco wacu dukuremo inyigisho, dore ko zirimo dukuremo inyigisho zatugarura mu izo ndangagaciro n'ubumuntu bushobora gutuma duturana n'abantu tudatongana. Tukamara umwanya munini twirukana shitani. Abashinzwe abantu bagombye kudufata kubaka indangagaciro, umubano mwiza n'ubwo bumuntu bwatakaye, bakatumara igihe kinini batwigisha iki kiremwa cyitwa shitani. Kaneza, be Kane, endajya kungurira isukari kwa Mariana. Umva mama, noneho kwa Mariana abakozi b'umurenge nibashyizeho ibigufuri bitatu bipima nk'ibiri cumi kimwe ngacururiza hano hatemewe ngo n'ubuziranenge ni ntabwo ngo yatinze no kwishyura ipatante n'umusanzu w'isuku n'uw'irondo n'uw'uburezi. Hari n'undi nibagiwe. Ye baba we, ni byinshi cyaho mama. Ngo yananiwe no kubaka inzu ibereye ijisho yo gucururizamo, bahita bakubita ibigufuri. Ariko ubu butegetsi tuzabukamana yerara. Yewe zaba mbarira niko, ubwo izo miliyoni Mariana yazikura he? Yamye yishabikira kuva akiri muto. Ubwo nibamushubije ku isuka ntibirangiye, noneho manuka ujye kwa Mutemberezi urebe ko bafunguye abarihugurira. Mutemberezi yala, mva noneho mama. Mutemberezi ejo baramufunze, umugore we na wa muhungu wabo mukuru bagiye kumushakisha, ntibaragaruka, ntibaramubona. Ni Mutemberezi gusa se sha mwana wa? Dore abantu agahishye baraye Rwantambi bicajwe hasi n'abapolisi ngo batinze gutaha. Abandi bararira gusenyerwa, abandi kwamburwa ibyabo, abandi gufungirwa ubusa. Yewe, igihugu cyose kiraramuka, iri shyano n'indu zaryamurura ku Banyarwanda. Hari aho bizagera bibe ngombwa yuko kugira ngo twikure mu bibazo turimo bisaba ko hagira abapfa. Nihashaka hazasigara umuntu umwe, ariko tuzakomeze tube twe kugeza igihe tuzazukira. Abazabaho bazabaho ari abantu bacu.
Banyarwanda, Banyarwanda kazi, intwari nipfa. Nyuma yaho FPR inkotanyi izituriye abanyarwanda ku mugozi w'ikibaravu ikababohesha iminyururu ikimika iterabwoba n'ikinyoma igacurika amahanga, urubyiruko rwibumbiye mu rugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryankuna rwahagurukiye gutabara igihugu n'abagituye mu rugendo rw'impindura amatwara agacanzigo. Ku isonga hari Niyomugabo Nyamihirwa na bagenzi be. Amateka n'ibigwi y'intwari turabibavira imuzi muri uku kwezi kose kwa Nzeri, ukwezi kwahariwe kuzirikana, umusanzu n'umurage wa Niyomugabo Nyamihirwa Gerald mu kubura u Rwanda. Uzamenya byinshi bimwerekeyeho nk'imbwirwaruhamwe ze, ifatwa n'ifungwa n'iburi gurengero rye, uko batangije impinduramatwara agacanzigo n'ibindi. Ikiruta byose nuko ari kumwe natwe. Bishobora kugora abantu babwiye yuko ahantu najya hose nta kibazo niyo haba mu rupfu, kuko nazagaruka noneho meze nabi. Hagize nk'umuntu wumva n'urugero akumva nk'ibintu uvuga kumva rwose kugira ngo yumva meze neza nuko mbeze akanakora ibishoboka byose ibyo bintu wenda bikabaho. Kuri jyewe nta kibazo na gito y'ibyo bintu haye, kuko ibyo navuga ngarutse. Kandi noneho hari n'abasigara bavuga ibindi birenze, ariko none ibyo by'ubwanjye navuga, kuko njye ntabwo nvuga ko iyo umuntu apfuye biba birangiye. Oya, noneho ibi bintu rero nicyo narinde kuvuga, urabona yuko ibi bintu byarangije cyane ku rwego ubundi abantu bigoye kugira ngo tuzumve uburyo byatwangirije kure cyane. Ariko nyine byaratwangirije, ariko nkuko nakubwiraga ibi nkuko twabibwiye abantu bushize, ibi bikagenda bikava no mu mibereho twakwita imibereho y'ubuzima bw'imibanire cyangwa bw'ibyo biti by'umwuka, ibyo twakwita iby'umwuka, bukagera no mu mibereho y'ubuzima busanzwe by'iterambere n'ubukungu. Kuko ubukire twageze ubwo tuvuga tuti gukira cyangwa gukena ni ibintu bigomba gushakirwa ku Mana cyangwa kuri Shitani, ibyo byombi. Kavuga bati ushobora gukena, abantu bamwe bakavuga ba ikintu gikomeye cyane gikomeye cyane giteye ubwoba gikomeye cyane giteye ubwoba. Ubu iminyemerere iriho rwose yabaye gikwira nuko ushobora gukena biturutse ku Mana cyangwa ugakira biturutse ku Mana, ukaba ushobora gukena biturutse kuri Shitani cyangwa biturutse ku biturutse oya nuko uvuga Imana ishobora gutanga ubutunzi n'ubukire na Shitani ashobora gutanga ubutunzi n'ubukire n'ubukene nabwo bambe n'ubukene ubutunzi n'ubukene bushobora gukomoka ku Mana cyangwa kuri Shitani. Muri iyi myumvire nanone usibye kwishakamo, usibye ko iyi myumvire twabanje kubona yerekana yuko Shitani yinjiye mu buzima bw'abantu bigoye kuzubaka ubuzima indangagaciro n'umubano mwiza mu bantu, kuko abantu ntabwo bumva yuko biragoye ko biyumvaho nka banyirabayazana b'ingorane zivuka mu mibanire. Aha biranagoye kuzagera ku kintu kirebana n'iterambere igihe abantu bumva yuko ubukire butangwa n'Imana, ubukene butangwa n'Imana. Mu yandi magambo, Imana ishatse yagukiza cyangwa ikagukenesha, ariko nanone Shitani nayo ishatse yagukiza cyangwa ikagukeneje. Ibi byo ni inyigisho izanacanganyukisha abantu kugeza ahubwo ubwo banasaze, kuko nanone aha bizasaba kumenya umuntu niba akize biturutse ku Mana cyangwa kuri Shitani. Urumva, kuko abakire bacu bazagira ikibazo cyo kumenya niba bahari zo kumenya ikibazo ubwo nacyo ni ikibazo bakwiriye kugenzura mu iyi myemerere niba ubukire bafite waturutse kuri Shitani cyangwa kuri ku Mana. Ariko dore uko bizagenda rero, idini usengeramo rizavuga yuko kubera yuko nyine urusengeramo
ubukire ufite bukomoka ku mana imana yaguhaye umugisha bityo ugomba nawe kugira icyo utangaho iryo dasengeramo kubera yuko buri dini ribona yuko abatari sengeramo bagomba kwihana bagomba gukizwa mbese batari abantu buzuye bazakubwira buzuye bazakubwira yuko ubwo bukire nabwo ni ikibazo nago bwaturutse ku mana nago bwaturutse ku mana noneho urabizi neza yuko hari inyigisho zadutse rwose zizwi cyane yuko ubukire bukomoka nyine mu ijuru cyangwa se bugakomoka ikuzimu kwa shitani ibyo by'abantu ngira ngo bose barabizi ibyo bintu barabizi ibyo bintu rero byazanywe ni n'aya mayobokamana atandukanye atandukanye ayabazungu twatuyita ayabazungu sibo bayazanye aya hari n'ayazanywe n'abarabu hari n'ayazanywe n'abarabu nawe wamugane aniyazanywe n'abarabu tujye tuyita mayobokamana mvamahanga aha mayobokamana mvamahanga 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 kuko yaturutse mu mahanga ariko hari na mvamahanga kuko ashobora kuba yifashisha ingengabitekerezo zaturutse mu mahanga mu yandi magambo kuba warashinze idini mu Rwanda ntiwibwire yuko iki kintu turi kuvuga kitakureba kuko ushobora kuba wararishinze ariko ingengabitekerezo ni ideoloji mu yandi magambo umurongo ngenderwaho ibitabo byitwa ko byera bikoreshwa mu iryo dini ryawe atari ibinyarwanda icyo gihe iryo dini ryawe naryo ni mvamahanga oya ubwo icyo kintu turagira ngo abantu bacyumve neza tumere nka ruganza ageze iruhande ati reka nice mpande ahande mvira iruhande rimwe mbese icyo kintu cyitwa amadini mvamahanga tugisobanure gutyo bacyumve ntabwo ari amadini yashingiwe Roma gusa ntabwo yashingiwe muri Amerika gusa cyangwa ibungereza cyangwa mu Barabu ahubwo ni ryashingiwe na ariko rikaba rikoresha iyo nakwita ibitabo byitwa ko byahumetswe bifite iyo ngengabitekerezo iyo ngiyo ibintu byo guhumeka nabyo birimo ikindi kibazo urumva nayo ni mvamahanga ntibihagije ko idini ryashingiwe mu Rwanda ngo bivugwe yuko ari idini ry'abanyarwanda kuko nubwo ayo mafaranga atanga urugero yagarukira mu Rwanda ariko hari igice kinini cy'amafaranga y'ubukerarugendo kijya ahandi hantu bitewe n'uko iyo uri kwigisha ukora icyo nakwita icengezamatwara ry'imisozi y'ahandi imigezi y'ahandi intwari z'ahandi bigatuma abantu nubwo bakunda ibyo bihugu kuruta uko bakunda igihugu cyabo agatangira kubikunda akiri muto ndi umuyisirayeli cyangwa ni gute uvuga ko idini ryawe ryo ritarebwa n'iki kintu cy'uko ari mvamahanga mu gihe wigisha abantu yuko warishingiye na nibyo ariko uvuga yuko ari abisirayeli ari ubwoko ntabwo reka mbwire disi ubu bizagenda abantu icyo nzi cyo niba imana izagira yavuga ati barabacyanze izaba babarira kubera ko n'ubundi uko mbikeka ishobora kuba iyo shitani wa adahari ariko umuntu ku giti cye natangira gufata responsibility z'ibintu akora akabivana ahandi amakosa akayavana ahandi akatangira kuyishira ati umuntu namukubisha urushi ni njyewe na wundi muka wansunitse na wundi muka narwanaga nawo ni njyewe umujinya waturutse muri njyewe kurwana kwaturutse muri njyewe ibi bintu byose ukabyishiraho ariko mu gihe abantu bakivuga ngo yo murokore yibye yego ni shitani wamuteye yo murokore yamanye n'undi murokore ni shitani wabiteye ibyo bintu sinzi kubera ko ikinyarwanda cyanjye ari kiki sinzi ukuntu nabisobanura ibyo bintu ni gute wewe uryamana n'undi muntu mwagiye muri icyo cyumba murijyanye mwahanye gahunda murumvikanye nawe mugomba guhurira uvanyemo imyenda nawe ayivanyemo muraryamanye ninda byamenyekanye ukatangira ukavuga ngo ni shetani yaje ryari mwahuriye he nawe ikintu wipangiye mu bitekerezo byawe urumva rero urumva ibyo bintu ni ibintu byimbitse cyane kuko biragoye cyane kandi noneho ugasanga no muri urwo rugamba nyine aravuga ati none se nyine kubwo shitani ni akavuga ko ubuzima bamari intambara ya shitani hagati y'imana na shitani none se uwarwanya akarukurusha undi ni none se ubwo rero
niba ari namara gati imana na shitani ukaba wakoze ibyo ukwiriye kwemera yuko imana yawe ari inyantege nke shitani yayitsinze ariko abantu ntibabyemera mu gihe intambara iri hagati ya shitani n'imana ukaba wakoze icyaha kandi icyaha kiva kwa shitani muri make shitani yajurushije imana yawe imbaraga ubundi nuko bimeze aya makuru atariho umukungugu n'ahandi bayasanga atari ku baryango na TV kora subscribe uduhe like ukore share unatanga igitekerezo cyawe ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP abaryankuna no kuri Twitter @abaryankuna ushobora no kukwandikira kuri email yacu abaryankuna@gmail.com ahasigaye kurikirane niyumvire uko baryankuna akubitira ikinyoma akuye n'akarobye Huko tubasaba gusiga ibitekerezo byanyu n'inyunganizi ku biganiro twabagejejeho ni nako na nyuma ya buri kiganiro abagikurikiranye bahabwa umwanya bakagira icyo bakivugaho reka muri aka kanya mbumvishe abantu nkabangahe tugaruke dusoza ku kintu nyamihi ku kintu uvuze cya identite na isengeranye ibihugu byacu byo muri Afrika n'ibihugu byo muri Aziya aha yego birimo biratera imbere muri ino minsi yego rwose ngo babigeragamo ikintu cy'ambere barwanye nacyo bakarwanya abazungu biko abazungu babasenye identite cyane cyane iyobokamana babikomeraho none icyo byabafashije ni iki nubwo bamenye ko ibihugu by'amahanga bibaho kandi bikize kubarusha reba nk'abana bo muri Korea bo mu Bushinwa imbere baragendaga bakajya kwiga muri Amerika ariko kubera ko bari bafite ya identite yabo bakagenda bakabona ubwiza bwaho ariko bakavuga bati ibi natwe tuzabigeraho nyuma y'imyaka runaka baribabaza barabyubaka none reba ubu barimo baragera ariko uko bari barebe ko biba bihugu byateye imbere kurusha ngo birukanire ahubwo nuko bagumanye icyo kintu cya identite yabo birinda ko religio yabo isenyuka baravuga bati turi twekomeraho ariko twebwe ibihugu byacu byo muri Afurika baraje baradushwanyaguza duhinduka abakristo duta urwo rukundo rw'igihugu duta ubunyarwanda noneho umuntu wese uzarebe Dixon uganira n'abana uziranye n'abantu bitwa ko basirimutse uzabumve bitwa ko basirimutse bitwa ko buri wese avuga ngo icyanzu kikingeze i Burayi cyangwa muri Amerika urumva twebwe umuntu uri hano nk'uko Nyamihirwa abivugaga ni umuntu wabuze uko agenda ariko muri biriya bihugu byazi uwasigara muri Amerika cyangwa i Burayi ni wa wundi wo hasi uzi ko ntacyo azamara mu gihugu cye abitwa ko ari abahanga ko bashoboye baravugaga bati ibi bintu si ibyacu yamara kwiga yamara kumenya iyo sayansi akazi iwabo igihe barababara barakena barabyubaka none dore aho bageze naho twebwe tuba twumva twagenda kubera ko twataye iyo sansi yo kumva ngo ahantu ni iwacu twataye identite mbese umuntu yicara mu Rwanda ariko yumva umutwe we azaba muzima ari uko abaye umunyamerika abaye umufaransa agize amahirwe yo kuba muri Inganda kubera ko twataye sansi y'ikintu kandi ikintu nabonye gikomeye ni uko iyo identite itakazwa n'ikindi kintu itakazwa no guta iyobokamana iyo rero mushobora kutabyemera wenda nkange ariko nziko muri ubyemere reka mbaho urugero uzareba abantu ku ishuri mu ishuri cyangwa ku kazi abantu mwigana guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu ntago baba ari inshuti zawe nk'abantu muhura ku wa gatandatu mu isabato cyangwa ku cyumweru mwagiye gusenga uzarebe ikigare cyane abantu mbese urukururana abantu bagirana cyangwa urukunda abantu bagirana rushingira ku myemerere yabo abantu muhura ku cyumweru baba ari inshuti zawe nibo baboneka mu bukwe bwawe nibo baboneka mu mihango yawe kurenza abantu mwirirwana ku kazi ni ukuvuga ko ikintu gihuza abantu cyane n'iyobokamana iyobokamana uhuriramo n'abantu umunsi umwe rishobora kuguhuza n'abantu kurenza abo muhurira ku kazi iminsi irindwi ni ukuvuga kuba twaratakaje iyobokamana nicyo kintu cyatumye dutakaza ubumwe bwacu kurenza ibindi bintu byose ku buryo niba abantu bashaka kugarura ubunyarwanda si ngombwa ko birukana ubuhutu n'ubutunzi n'ubutwa kuko byahozeho
ni ngombwa ko birukana ubu gatuni uma ibyo bintu tuzabiganiraho kuko ku kintu kitwa ndi umunyarwanda ubundi hakubiyemo ibyo bintu bibiri kuko nasanze hari igihe abantu batabyumva hari neza yego ariko urakoze cyane ndabasaba umutumire ni wo mugabo yego Nigasana Emmanuel cyake na yo mu mbabare ndese gureho ntabwo muri abantu babagaho kandi ntabwo nabise amazina y'abantu okay urakoze cyane ntabwo ni cyiza cyane iyo abantu bakundaga ngo batege amatwi bajye bumva inyigisho nk'izo ngizo kugaragariza neza neza ko neza abadusenye badusenye babigambiriye n'umwe aracyabigambirira icyo gituma wumva dusigaye dufite ibibazo muri aka karere bitazashiramo no muri muri macyo mugambi wabo uracyakomeje uracyakomeje kabisa sawa bagashyigikirwa twebwe n'ikibimenya ahubwo tugakomeza tukisenya tugafatanya gusenyana none ugasanga byose twabuze aho dufata twabuze n'aho tureka ahubwo abo ngabo ibyo bintu by'iyobokamana ugasiga muri kigeli isigaye byara abantu barabiyobote cyane ahubwo wajya kureba na gato ugasanga abavandimwe barangana ngo nuko niba ndi nsengera muri gatulika sinzumvikana na mukuru wanjye umwe uri ADEPR kuko tudasengana izo nyigisho rero ubundi zirakenewe iyo abo bantu bakundaga ngo basubire muri ibyo hariya ku mizi y'aho abantu baturutse bakagenda bigishanya bakumva ko kwiyobokamana nyaryo iyo bakamana nyaryo aho abanyarwanda bahuriraga bagasenyera ariko bakakonsideringa iki umunyarwanda cyane cyane byakabaye byiza byazatuma abantu bagenda bagaruka ku gihugu cyabo kandi n'ikindi abantu bakumva ngo bashaka kujya mu ijuru cyangwa mu gihugu cyo mu ijuru ariko babandi batwigisha n'imfashanyo zaza ugasanga turazirwaniye turwaniyemo abantu bararwanira ubuyobozi ariko barwana bashaka ya nyungu iri muri bya bindi abazungu barimo cyangwa abo batujijisha nyine barimo kutwoherereza ugasanga tubikurijemo kongera kugirana ikibazo ni hirya no hino ingero ni nyinshi murakoze mukomeze mwigishe wenda bumva barumva ariko ubundi mwazagatumira abantu b'abayobozi mugateranira ahantu bagatanga inyigisho n'ibindi biri mu nzira humura kabisa murakoze cyane mukomeze mwigishe turabakurikiranye kandi icyo biganiro bifitiye abantu akamaro urakoze cyane inshuti icyo kiganiro burya ngo habwirwa benshi hakumvwa beneyo ibyo byose ni ibyacu ariko burya ngo ukuri kwagaragaye cyangwa ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikeshe isuka ipoze ko iki kiganiro tucyumvisha turi nk'abantu bagera hafi muri 40 abo 40 bacyumvise n'abayubwiye abandi 40 bakabyumva iyo ikaba ari enchaînement cyangwa ikaba ari enchaîne miliyoni ngeka z'abanyarwanda zigera muri 10 ushobora guhindukira mu gihe gitoya urakoze cyane icyo ni ukuri murakoze ngaye nguko abanyarwanda FPR irangiza igatinyuka kuvuga gukunda igihugu yaramaze abagikunda by'ukuri gusa aho yarishe mu kirenge iraye ntiyiriwe turibuka inshuti n'abavandimwe abo twabanaga kuri iyi sali bazima imirimo bakoreye hano ku isi turayibonye ikatubera umwibutso duhumure kuko abapfuye bizeye batarimbutsa ubwo basinziriye twizeye ko igihe kigiye kugera twongere turirimbana ari bazima duhumure kuko abapfuye bizeye batarimbutsa ubwo basinziriye twizeye ko tugiye kugera tugere turirimba nari bazima nawe niba wari umukunzi wa Niyomugabo Nyamihirwa ukaba warakurikiranye inyigisho ze kuri radio cyangwa
ku ishuri uruganda rw'ubunyarwanda warabanye nawe cyangwa hari ikindi wumva wasangiza abandi muri uku kwezi kwahariwe kumwibuka watwandikiye kuri adresse zacu email Facebook cyangwa Twitter ndetse no kuri nimero yacu ya WhatsApp agateranyo 33 47 97 90 92 0 2. Dubyiruko ntitwakomeza kuba mu bujiji ngo turebere u Rwanda rurembera nimuhaguruke ari naho dusoreje ibiganiro byacu bya none mbarekera gukomeza kuzirikana intwari yacu Niyomugabo Nyamihirwa Gerald na Rwera Sandra mugire impagarike n'ubukingo. Nobody will lose.